Donc, cherchez là chez vous, à côté, chez vos voisins, ils peuvent être des complices qui peuvent vous tuer un moment à l'autre. Alors là, il y a toute la population qui s'agitait. I was like mature. I was young, but we can read some cartoons. We can hear something on a radio that has been just telling people there are cockroaches that have been telling people about 10 commandments of Hutu. Ils avaient des messages qui disaient que les Tutsis ne sont pas des Rwandais, c'était des gens, des envahisseurs qui sont venus de l'Éthiopie, qui ont occupé le Rwanda pendant plusieurs siècles, et que maintenant ils veulent encore recoloniser le Rwanda, que le FPR, le parti qui menait la guerre, venir occuper le pays et pour tuer tous les Hutus. Les médias qui ont vraiment contribué au massacre, c'était des médias qui penchaient sur les partis politiques pré-gouvernementales. Il y avait plusieurs arrestations. Moi, par exemple, j'ai été arrêté plus de 4 fois, justement à cause des articles critiques que j'ai écrits sur le gouvernement. Parce qu'il y avait des signes qui montraient que bientôt il va y avoir de mauvaises choses au Rwanda. Genocide is never an accident. No. All genocides are carried out by governments or organized groups. And for that to happen, it has to be prepared. Et dans notre histoire, les Hutus, les Tutsis et les Twa, c'était des groupes sociaux. Les Hutus, c'était la partie de la population qui travaillait dans les champs. Les Tutsis, c'était des éleveurs. Et les Twa, c'était des artisans. Et il faut comprendre que dans notre histoire, on pouvait passer d'un groupe à un autre. Un Hutu qui avait beaucoup de vaches, il devenait Tutsi. Un Tutsi qui n'avait plus de vaches, il devenait Hutu. You know, that mobility was stopped in 1933 when we have the ethnic differences embedded or put in identity cards. Belgium interfered with how local politics was organized, how the economy was organized, and the relationships between Rwandans, especially in the way it organized power and privileged one group over the other. Il y a eu discrimination et exclusion des membres de la communauté Hutu, et cela a créé un complexe d'infériorité, et cela a engendré la frustration. Une personne est frustrée, ça engendre quoi? La jalousie, et puis ça engendre quoi? La haine. Ahigaga abatutsi tumaze kubica natwaye imitungo yabo. Impamvu nagize urwa ruhare bavugaga yuko umuhutu udahiga abatutsi ari ikitso nawe agomba kwicwa. Rero maze kunyura imbere ya gacaca rukiko rwaragiye ruriherera kubera yuko ari nakoze imyaka 8 bitewe n'uburemere bw'icyaha niho nanditse nemera icyaha nsaba imbabazi muri 2001 babona yuko ibyo nanditse ubutabera bubyemera kuri nibwo nafunguwe 2003 umunsi wa mbere abafunguwe barebanaga n'abacitse ku icumu
twebwe twafunguwe tukavuga tuti abacitse ku icumu barihorera twari dufite imitima ihagaze yuko bihorera kandi n'abacitse ku icumu nabo kubera ibibi twabakoreye nabo baratubonye bavuga yuko dufunguwe tukagaruka gukora genocide umuntu wakoreye icyaha areba kugira ngo muhure waramwiciye umugabo waramwiciye abana kugira ngo umusuhuze ngo mwaramutse azakwemerera urumva ko ari urugamba icyo numvise mubonye ubwo munsi wa mbere mubonye ubwo numvise ko mvuga hari nkumva ntekereza bya bindi nagiye mbona bwa mbere hari nkumva ko mbese nkumva ko mvuga numva ko hari mvuga hari byanagaruka numvise ko namwishimiye cyane nkumva ko umutima utameze neza mbere twarabanaga twari tuziranye twasengaga hamwe akambyarira abana nkamubyarira we muri biriya byo muri batisi mbese biriya byo kubatizanya turahinguye turananiwe ngiye kuruhuka we have prison activities where we prepare the prisoners and we prepare them for forgiveness. We cannot talk to the victim to forgive for the first meeting. As I said, it's a journey. It's a process. Nyuma yarongera agaruka inshuro ya kabiri. Agarutse inshuro ya kabiri rwaraje ndamwakira. Turavugana, turaganira. Ubwo mbese asa nk'umbwira uko bimeze. Ubwo rero nanjye namubwiye nti ntabwo bishoboka sinshobora no kuba kubabarira. Turegerana. Ubwo umuntu wumva ko tugomba kumubabarira. Ubwo bose turaterana adusaba imbabazi ubwo tumva turamubabarira kuko urumva ko na Bibiliya iravuga ngo niba utababarira nawe ntugomba kubabarirwa kubera kuba twarasenze and you know when you talk with the people why you are involved in genocide some people they said no because of the poverty We have five villages which call practical reconciliation, where ex-offenders and the victim are together, living together in peace in village. And they are doing some economic activities together as a cooperative. Twadushaka imibereho yo kwiteza imbere. Iyo shyirahamwe duhingamo imyumbati n'ibishyimbo ngo rero ni imibereho myiza n'ubusabane tugirana nabo mu buzima busanzwe On one hand you had the survivors of genocide crying for justice On the other hand, you had so many detainees, prisoners, wanting justice because they were saying some of us are innocent. But even if we are guilty, we need to know our fate. The third were our international friends, development partners. Everybody wanted justice, but how? If you check in the country at the time, there were no police investigators. There were no judges. There were no prosecutors. So this is why eventually it was decided that using the Western kind of approach, it was going to take us hundreds and hundreds of years before we sorted out the problem. And so we introduced the Gacaca judicial system, which is a traditional way of conflict resolution. Which had worked for centuries of years in our people to solve all of our problems before the colonialists came. Ubwo nyine baradutoranyije nk'inyangamugayo batuzanira amadosiye nyine mbega dukusanya amakuru yose twabonye amahugurwa baduha n'imfashanyigisho nyine baduha udutabo twanditse amategeko hagiye habamo ingingo nyine wajya guhana umuntu ukareba ku ngingo ijyanye n'ibyaha bye
I think you don't need a law degree, a degree in law, to know that so and so has killed so and so. If you have seen it, you have seen it. So you have seen that, or somebody else who has seen it comes and tells you, so and so killed this one. I was there, I saw it with my eyes. La justice classique occidentale se base surtout sur l'assistance ou la représentation. La justice traditionnelle gachacha n'est pas basée sur ce principe, en ce sens qu'il n'y avait pas d'avocat prévu, ni pour les victimes, ni pour les accusés. And so people who have criticized this system, they have said it does not meet international standards. But what is international standards about genocide? Is there an international standard on genocide? Il y a aussi des problèmes de témoins. Les témoins à charge et à décharge, ils avaient beaucoup. Certains avaient des menaces, ça et cela dépendait des milieux où les procès se déroulaient. Si c'était dans un milieu où il y avait beaucoup de Hutus, les personnes qui témoignaient à charge étaient mal vues. Si les procès se passaient, se déroulaient dans un milieu pro-Tutsi, de toutes les façons, ces personnes qui témoignaient à des charges recevaient aussi des menaces. We are proud of Gachacha because if you compare it with what other courts have done in the same period, you get impressed with the success of Gachacha. First of all, we take the ICTR, the International Criminal Tribunal for Rwanda. I think it has judged about 60 cases only in these more than 15 years. If you go to Gachacha courts, they have tried about 1.95 million cases, almost 2 million. Even if you said 1,000 has gone wrong, you can find a way of correcting what has gone wrong. Each of the people have said there is a problem. You say, of course there is. Was Gachacha perfect? Of course not. Ikintu kiza mbona nashimira Gachacha. Gachacha yaratwegeranyije iduhuza n'abadukoreye ibyaha mu gihe umuntu yabonaga umuntu akamuhunga. Ni ukuvuga ngo ubu yaraduhuje idushyira hamwe turegeranywa ku buryo umuntu yatinyutse uwo yatinyaga. You can't say 100% they have been reconciled, but you can say 100% they are living peacefully side by side and they have accepted that the worst has happened to them and they have accepted to work for the best in their future. Après le génocide, le Rwanda avait perdu plus d'un million de victimes. Toute l'économie et l'infrastructure étaient complètement détruites. La seule façon de sortir et de reconstruire le pays, c'était de faire ça ensemble. C'était de demander pardon et de pardonner. Les vengeances n'ont pas manqué, mais plus tard, les instances gouvernementales ont pris le contrôle de toute la situation. On ne voit pas beaucoup de friction entre les deux communautés, mais c'est à cause, je crois, de la politique nationale qui met beaucoup de force pour que la réconciliation ait lieu, pour que les gens s'entendent, pour qu'ils cohabitent dans la politique qui est menée actuellement. La mémoire est exigée. Depuis 1994, la communauté Hutu s'est sentie culpabilisée parce que partout, sur les antennes internationales et à l'intérieur, tout concourait à dire que tous les Hutus ont participé dans le génocide. Mais actuellement, il y a une certaine reconnaissance quand même que beaucoup de Hutus n'ont pas participé dans le génocide, surtout ceux qui ont aidé et caché les Tutsis.
Je pense qu'il n'a pas de justice s'il n'a pas de réparation. Au Rwanda, la pauvreté est au féminin. Les familles pauvres sont parmi les femmes veuves. Le viol a été utilisé comme arme du génocide et envers les femmes Tutsi et les femmes Hutu mariées aux Tutsi. Les maris ont été tués, les enfants aussi, surtout garçons. Et puis il est resté une population féminine, les femmes et les filles. Nous, à Sevota, parce que nous sommes plusieurs activistes au Rwanda, pour les vrais, à ce que cette femme-là, rescapée du génocide, ait ses droits, requis ses droits. Le droit d'être femme, le droit d'être mère, le droit d'être active. Donc, nous avons aidé à guérir des traumatismes et après, nous avons donné des petits fonds pour pouvoir mener des activités génératrices de revenus. Le témoignage pour les femmes, ça leur fait pleurer. Mais avec le fait de pleurer, ça leur donne aussi l'occasion de libérer les choses négatives qui sont dans leur cœur, dans leurs émotions. Banambaze nta numurwaza nari mfite nkangutse ndavuga nti ntago nabyari gisimba naramwanze ivuriro ryose rirahurura abasirikare nibo bazaga gufata abagore n'abakobwa uko bishakiye nuko nyine nanjye mu bo bafataga ubwo nanjye bantwayemo inshuro nyinshi maze kuvayo umuryango uranyanga kubera ko ninazanye umwana nyine w'intera hamwe kandi intera hamwe arizo zishe ba data ba mama bacu mbese famiye yanjye tukaganira ibibazo bikagenda bisohoka buhoro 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 nagira n'agahinda nkasanga umuntu duhuriye muri Sevota ntacyo ubuzima bwanjye bwahungabanaho cyane kuko narangije kwiyubaka no kwiyakira bagiye bapfa impfu nyinshi ku buryo ubu njyewe n'ibi bintu byo kubabarira abo rero bafunguwe bemeye icyaha babi iwacu ku ivuko ko leta yabafunguye se ko yabatoje kwemera icyaha no gusaba imbabazi ariko ikitubabaza ni uko ntabwo baje ngo basabe imbabazi twebwe bahemukiye bazisabye leta ibyo nabyo ni ikindi ni irindi hohoterwa njye numva tugikorerwa ejo hanjye hazaza mpabona neza mpafite icyizere nizera ko nzabaho neza ubuzima bubi bwararangiye cyane cyane ko n'abo bana ndera bariga nyagasani nabafasha bakabona akazi bazambeshaho nk'umubyeyi wabo The genocide ended with the defeat of the genocide regime, the government at the time. It was called the Government of National Unity. It had RPF, it had also members from other local political parties that did not participate in the genocide. And even today, most of the
of the political parties that shared power with the RPF are still in government. Il y a le multipartisme qui n'est pas très fort, justement parce que on accuse les partis d'avoir encouragé le génocide. Et maintenant, les partis politiques ne se manifestent pas beaucoup. Il y a d'autres qui ne sont pas acceptés, l'opposition, il n'y a pas de véritable opposition dans le pays. Il y a la loi, justement, qu'on a votée, qui punit les gens qui proposent l'idéologie du génocide. En principe, l'idée n'était pas mauvaise, mais difficile à expliquer, parce que quel est le genre de discours qu'on peut qualifier de propagande du génocide? C'est difficile à apprécier. L'autocensure est beaucoup plus fréquente que la censure elle-même. C'est-à-dire que même si on leur donne la liberté, ils ne savent pas profiter de leur liberté. A country that was divided very deeply, people first of all need just a space they share. And also the artistic activities, they resonate more deeper than any speech for people. The first sound of the drum were really bad. We didn't know how to drum, but it was so joyful. Urebye tugitangira tuvuza ingoma twabonaga ari ukwishimisha gusa. Ari uko twagiye tubibona twabonye ko ingoma nshya ikintu ifasha umugore muri iki gihe imufasha mu kwiyubaka. Ari mu mutima ari no ku mubiri ikanamufasha mbese ahanini iyo uhuye na bagenzi bawe murubakana mu bitekerezo muba murimo muvuga. The drum was performed in the traditional society by some men that were carefully chosen. Then women were invading many spaces that they were in which they were not present before the genocide just because of the genocide. Ubundi nibyo koko abadamu ntago bavuzaga ingoma ariko umuryango wanjye na ahomba nabo duturanye mbere babanje kubifata nabi ariko ubu ngubu rwose birabashimisha cyane yona umudamu. Rwanda is a country that doesn't have scars that you can easily see. Look at Kigali, how beautiful it is. And we are even proud that only 18 years, look at us, we have survived, we have continued. But did we invest the same energy, the same time, the same money in rebuilding people? We rebuild the infrastructure. All the houses, all the roads, everything is clean, but inside us, did we clean the sadness, the depression, the loneliness, the emptiness? Did we clean all the things that people keep inside? Ubwo muri genocide hagiyemo n'umugabo wanjye. Ariko ubwo imaze kurangira, urumva mfite abana babiri, tugitangira ingoma nshya twatangiye duturuka mu mirenge itandukanye urumva ntitwari tuziranye nta naruzi ikibazo cyabaye ku wundi urumva twarikekanaga hari handi watinyaga no kuvuga icyakubayeho ngo batanyumva gutya undi nawe ati nibamenya ko tubafunze kuko nyuma twagiye tuganira buri wese akakubwira igitekerezo yabaga afite ukavuga uti nimva ko tubafunze barambonamo ko turabicanye tugaceceka twese pe ariko buhoro buhoro ariko buke buke tujya tubimenya no twagiye twubakana twumva ko tugomba kugira bwa bumwe n'ubwiyunge muri twebwe twumva ko tugomba kugira ngo tuzamure groupe yacu.
If we only behave as widows, as orphans, then we are weak. This is our weak part of us. But there is also another stronger part of us. Why shouldn't we focus on this? And this part of ourselves will help us to grow and move forward. Yewe iyo ndi kuri se n'imvuza ingoma nshimishwa no kuba ubwa mbere nyihagaza imbere iyo nangiye kwivuza simenya ibyishimo bivuye sinakura ngo bivaha ntaho nabona ariko nkumva ndishimye ku buryo numva ko ingoma muri jyewe ifite ikintu nyubatse ku muziki wayo.